Peter na menu mucheri. Ibirayi areka nari. Sose ya magambo. Njya kuvuga ngo cona Philip Peter ninjye nitwaye, ntago rwa wingiye ngo mbivuge. Yaragushutse. Oye ntago ncutse aho umuntu uyu nguyu. Reka nkwere ikintu taramenya n'iki ngiki. Ari sudi ntago ari umuntu mwiza mwe muvuga ngaraga ko ngahamagabanya ngahanze ngari kwakora interview. Winde kurera imana mu kiganiro cyanjye wa Murarava. Ibyo bintu uri kubona ubwana reka benza guhanura. Mbaza mbwire. Ka benza guhanura. Kunyumva cyangwa uri kwiyumva. Bimeze bite mana? Bishenda. Baravuga ngo karuta kandi karakamira. Yego. Ese mwereka nkubaza. Watunze abantu. Kugira ngo we n'abatima gaca arumba. Ekise. Yinegenda bivuze. Kugira ngo we n'abatima gaca mu tagicano waka byagenze. Ntabwo mbize barashwanye. Barash. Unizwe uri umufana wanje singukunde. Bikubwire nahangambe subiremo. Sino bivuze nasaza singukunda nibuze kuri umufana wanje. Ikibazo cy'uno Murara abafite amakore y'ibihuha. Kana wanyere musuze nze mbifurije gukomeza kuvuga neza mu muri mudukurikiranye muri benshi mbabwira ngo tubifurije gukomeza namwe kugira ngo mujye muhamuronke mu byo mukora byose kubera ku bi byose tubigezwe no cyashya cyangwa se uwiteka niwe ubiduwa reka nsuza abantu bari mu Rwanda nsuza abantu bari mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda mbona kugira nsuza abantu bari mu ntara ya diaspora mbabwira ngo turakunda cyane kandi dukunda ibitekerezo mutugezaho muri benshi reka mbaye ikaze mbabwira ko nyitwa Muhire Jason arangiye mukomeje kujya muhana n'ibiganiro bitandukanye aho uyu munsi twiciranye n'abagabo babiri b'inkorokoro bafite amateka toroshye aho nitanangira nkaza numwitwa Benzo official Benzo official bamwita Benzo beat true nabonye kuri nuza kuri umamagara kuri nuza kuri call true ya handiso ngo Benzo ngo star ah yes ngo Benzo star nayonye kuri true ya true kora kirabizi n'igibeshye ndise true kora se wari darabye darabye shobye turi kumwe na kavukire Mike Mobu Nyamirambo kavukire producer Mike Mobu narakwiyamye ntuzo nyivuga izina ryanjye gutyo kavukire Nyamirambo producer Mike Mobu yewe narakubwiye ngo n'ikijya mu kigana mana yigende uzuko ufite discipline mu rugiye kuvuga kavukire Nyamirambo producer Mike Mobu kivuga ngo ngende cyari kumwe na yakavukire Nyamirambo ese ni ngiye cyangwa ndi kuvuga wowe Juvuga nyine umuntu uvuga akujye umunyamakuru mwiza. Umunyamakuru mwiza. Eh ubwo kandi kanye ubwo nsimbure nicaraho none nawuze wicara. Oyo undi nsimbura se kubera iki nyemere ko n'urwego rw'ahantu hagaze. Ehe. Ahubwo wowe banza bamaze nani murakorera. Ejo na massage baguhaye. Turi Nyamirambo kuri cafe nyakabanda. Aho bita kuri Urban Breeze bagufite services zitandukanye zirimo nka sauna na massage ndetse by'umwihariko tukaba dufite na serivisi zitandukanye zirimo na massage aho uyu munsi dufite promotion aho ushobora gutanga ibihumbi 10 gusa ukaba wahabwa sauna na steam mugihe kingana n'ukwezi kose n'andi mafaranga usabwa cyangwa se utanze ni mu nyakabanda kuri cafe nyakabanda umunsi gato ni kuzabona etage y'umweru nshyashya harimo n'icyapa cyanditseho ngo Urban Breeze uzahite winjira rwose harimo abakobwa beza bazakwakirana ubwuzu bwinshi simaze kwamamaza reka twakire na Benzo beat nawe mane reka mbabwize ukuri rero mama nkore akazi kenshi mbababonye utese kandi bamunyamamarijemo ariko ni mu bubizanye oya ni ngombwa kandi koko oya ariko reka mutavuga kuri aka ese ahantu si heza iyo tuvuga nawe ya na brune fresh ariko ngiye ndumakunda ninjoro makuna ninjoro kubera tuno dutara twa oya uzaze na ninjoro haba haca turo dutara nundi baraza kuducana abo nyari nabakobwa beza aba ni nabakobwa beza ufite nimbyiro baragusiri tugake reba mu mpamvu abaye ikinyange mu mpamvu yabaye ikinyange bamusize rudusikarase uyu murara sizi bibore wa rovoze aryo wa rumuvuze ngo iki cyaje kavukire nyamara mu producer Mike Mobu
none kibazo none we akunda kivuga ngo ni yambo binyamirambo ngo producer Mike mo oya kavukire uzabaza arakurekura umuhiriro reka muhe mikoro n'ese ako nyine ka nkubaza ndago uje bivuga we tuzarata video twaye ivuga sumusaza mubwire ko yasebye nyine atari kuri stasiyo yasebye sanga abantu bakoze umusigiye wose nago bazi benza rakongiye kumbwira uri 10 urumva ushaka kuzamurira mu rangye datumanye ducana imiriro hanga ahagura kiyereka abanyarwanda neza uko numvise ufite na truck giye kuzana cyashya yabye oya nago ngiye kuyizana ndayifite none ufite yabye itwa wampaye wampaye ndirimbo cyashya na eh yisaba abantu nyine saba nyine bagu basaba iki munsi ni kwa gatano wampaye nyine eh ndabakore ndimbo yo gusabisha nyine ni numwoyo nyine ajya se ni gana guze kanone zawo man ngiye ndikumva nk'ibintu bari base mbwira ngo nsaba imbabaze mbwira ngo mbabara sinzongere ibaze nk'ibintu man ubutekereje ngo ibyo bintu bagwereze nyine bamuhereze nyine oya faranga ni wa mukandire nyine ahago bura gucora hakiri kare ngiye ndikwidarapa imbere y'abakindi bwo bwa bamamaza hano habo ako kugubyumve neza ngiye ndikwisabira nanjye nasabye wampaye sinandi ibyo ndikuvuga ngo nabakore indirimbo yo gusabisha ahubwo ikibazo biterwa n'umuntu cyo kino afite mutwe cyo shaka gusaba rukubara mwandikore gora shaka oya oya rero ubwire bezere kugikana shaka ugikora nabyumvisha kandi ubwo buryo ntago ari bwiza ahubwo ndashaka kugira ngo ube honest man ngiye ngumise nkoze gutese benzo wari kamanze nkubaze yego mbere kuvuga ngo kuri ndirimbo ya icyasi ndirimbo ngo ufite akakanya ma ndirimbo zose wakoze sibyo kuki utabwira abantu nyarwanda impamvu urumva zitigeze ziba nkiza abandi bantu ngo zitwike ku rwego rutaba kandi uri umuntu wakoze ibya dandi benzi ndakubwiza ukuri rekana nanga usobanurira nanjye ndagusobanurira nyine reka manze nkurabure yego mu bantu bako nabakunda ikibyeyi cyaravuciye oya nari bigereka nari benzo nari bigewe urumva I'm going to go to the house. Banze nyumva ariko nawe ese ubwo ugeze utuma nkuvugeramo nisoye muri campaign sibyo hari nko ku munsi wa kangahe sinzi impamvu niyongoje nkavuga ati reka nyisore nubwo abantu n'abanyamakuru bose abantu bose bari mu matora sibyo ndavuga ati reka nyanyisore ariko nibyambujije kwamamaza ko hari n'ubusho bwinshi nagiye nkora ko mu matora n'ahandi Nyamirambo kunoza kuri stade Nuhose narakore sibyo ariko nago ari kuza mbwira abantu ngo wamaye turi mu matora ariko ari gutora umusaza nisuye mu matora nisuye mu matora muri kampani nago nesa ubwo ikibazo reka nange no benzo mubaze we dago cyakuba we zo muri kampani urumva bezo atesora ngo waramaye mu gihe cya campaign kandi ari waramaye ni wamaye waramaye yabandi eh wamaye mu gihe abandi barimo kurekura za nduza zawogera bari kuraza ki none se sindirimbo yasohotse muri campaign izo ndirimbo se yabayite nago bizi bwiza ni yakoze akazi na Bruce Melody wose jo nago ndabivuga uri kuvuga ndirimbo ngongera ntago ari gukora mu kizubu cy'abara kwa Kintu hari sibyo kwa Kintu kandi uri muri timu yawe Kintu nabyo ejo none rara kangwereke rero ngiye Benz cyo ngiye nanga buri ubu ngunekeje kuvuga ngamba tani ubuka ko ndi mu bizuru hagati y'abantu babiri ari wowe ngiye kurekura umuriro nibuka yuko nungu turi kumwe nago twuzuzanye ndavuga reka icece cyakirikare uzahe yinga ijyo vanga kwa Kintu mu cece cyakuzamuka bivuga kwa Kintu ngo ndimo yavuga iyo ndirimo ngongera impamvu ndimo yavuga yavuga neza bahita ogera si cyakumenya impamvu uri kuvuga ubwo bugambo akumwana bite bya wundi mana yego n'amakuru Nese kuje tabavuga kuje oya ya batandukanye nese uri kwanga kwa Kintu niho hari kikasa Claude yatandukanye na Nuza na Kintu he baratandukanye ndabizi baratandukanye ariko ndushaka kujya ngiye musobanu mubwira ukuntu urumva niyo hari ikintu kibi cyabaye ntago yakivuga kubera ko uyu nguye yarashinzwe itangaza makuru hari ahantu ese burya uyu nguye yarashinzwe itangaza makuru hari ahantu
wageraga rya bwa none kibazo n'iki cyane rya bwa menyoni nema mvu musenze yabyibushye none kino ne yivuze iki kijyanye muri ahita cyera ku ruhande ahubwo tuvuye hano njyane kwa kintu kwa kimwe kwa papa wange ugiye kongurira menyoni uzabaze none se ko n'umugabo yesu nyirya n'inyama ngenda furuta utabwihera se n'ukuri reka twa tugaruka kuri Benzo watangiye uvuga neza utangira uhunge nyine oya nari uvuga neza uvuga ati Benzo ni umuntu wakoze umuziki kana kuri ibintu birenze. Yo bintu ntagari ngo kujya tunabigaruka. Oya ariko nyine tukivuga ibintu. Kwako benshi bagiye bati Benzo ni legend urumva? Ugeza aho ngaho nari kuko uko bavuze ngo watangiye ubona ko kuri phone ngari tukora ngari star. Ase ubundi iyo bavuze ngo umuntu ni muri legend bishatse kuvuga kirabi. Umuntu aba legend yapfuye se ubundi. Akira dusobanura muri legend niki? None na Benzo aze kudusobanurira. Mara iki kibazo ni cy'abantu umuntu aba muri legend bitewe n'ibikorwa afite. Yego. Ibikorwa yakoze. Eh. Niba uri kubona atari legend rero ubwo nta kintu afite yakweretse. Ubwo yarahasebeye. Ese kibazo cyaje Benzo uri muri legend cyangwa uracyakora? Reka nkubwire ikintu ngiye bimeze rero ngiye mbifata. Kuri ngiyewe mba numva natari aba legend sibyo wenda babikwita sibyo? Ariko ngiye nka legend ubundi ngiye nzi kubundi mu mitekereze yanjye. Nza ko umuntu bamwita muri legend ariko yapfuye. Subize. Oya. Man, ntago ubizi. Legend bakuba ku ita legend ariko utagihari. Tikana ka ari legend. Byose byanditse. Ushobora no kwicuka muri legend ariko zibira ni kukaza guhagarika kare kuko ati ronje we mbaye nseze yino bibiri. Giye kujya mu bindi nguko ba PDD byagenze. Eh PDD bana ni legend bora buroka rimara ryo cyakoze urakoze. Ntoya. Nese PDD buroka rimo kurya nubwiki ariko umuziki abaye uhagaritse afata business. Uya yabaye uhagaritse asa inkuru inyo ari kuvuga urayizi inkuru. Ndayizi ya PDD. Iyi nkuru yemara avuga mujye mubwira umeze nka mu business. Eh? Jay-Z niki? Yaretse muziki se Jay-Z? PDD zamwumiyo, PDD zamwumiyo, PDD zamwumiyo. Zamwumiyo nyine sinze bo video bwagiye hanze bitewe ngo nabantu bajyaga kubita. Oya yarepingaga abana abahungu abakobwa bose yarakigeze. Narabibonye kiganira narakibonye. Jay-Z yakora muziki nkuko ba Jason ndere cyangwa se bakisi bone barimo gukora. Ahubwo se binabo ngiye nkubwira ama album yose arimo arasohoka. Mana kwanza reka nkubwire ngiye. Winzara mu gihe by'imirire y'abazungu ahangaha. Urumva? Mane turi mu Rwanda ibyo byo by'abazungu anga bimvane mu maso mu Rwanda tubaje se nabandi abarije bari mu Rwanda ubundi nibanga abarije rero mu Rwanda mubwire legend ngenze mu Rwanda ngiye kavukira wakoze iki ngenze je pore kitazi nakoze ni iki ngo ni changa akora ko azamuye banze bangahe ahubwo so naza mu ngani wakoze yendirimbo wakoze yendirimbo eh wakoze yendirimbo muzaza bero kuvuga ubeshe abantu urumva mu Rwanda angaha urumva abantu banzi neza muri showbiz nyarwanda baranze tu baranze banze imiziki ejo bundi rero murambira amagambo no muziki wararirimbye ndakubaza ngombaye muri muza mico uririmbye wambaye no kora ko twari turi juti waririmbye eh wivuga ngo rero mubyinyi ngiye nako ndiye gano ushaka kumucinje ni shaka no mubyinyi kuko narabyinye mana ngiye nari umubyinyi rumva imiziki nateguye ibitaramo nakoze ibi iki wapfuye mu mubyinyi ase hari indirimbo wakoze nibuze kuzu wabwo nazunguza inyo rero bigakunda mutangiye kuvuga mana None se wabyina wiki? Yabyina yope. Yerago byina yope ba. Izo ni imbyiro z'abasazi. Urumva? Ako muyumva kubwira serious. Oya nari umusiko w'urukagiki. Uwo musiko wa Benzo urumva? Ni byiza ko akagiye kuba abanyarwanda ukaza ukajya mu yindi nk'iyo soye. Nese ka nkubaza. Ubu yicaye ahangaha umaze imyaka ingahe utamubona muziki. Cyabite nkuru ku muri. Reka arabitangiye. Nari nakwihorera reka ibintu tubitangiye nari Benzo. Reka tubitangiye. Reka tubitangiye niba utangiye kubizana. Utanye kwidara kuvuga ko ufite indirimbo maze kuzana mana. Iyo ndirimbo ushobora gusanga ari nziza. O nari ibi nishaka ufite n'abafite. Nese indirimbo zose bakora yitwa indirimbo ariko ufite audio na video wenda nari. Sibyo? Izi ndirimbo zose wakoze Benzo cyo gihe. Aho kugira ngo uzusaba abanyarwanda ngo bagusupportinge kubera ko icyo wabuze ni support. Nge ntabwo njye kumera nk'abantu bazi bagusonga mana. Kubera ko icyo wahuye nacyo ngenda kizi. Showbiz uri kuvuga aho ngaho wakoreyemo abantu. Abari kuri guhura udashaka kuvuga ubaca ku ruhande nge ndabazi. Oye nyine ceceka se kutaje kumvugira. Rwa rubeshyira abantu. Uri kubaberekera ukaza uvuga ngo ugiye kureka kuri ngo bombe kuri kavukire. Ngo yinde kure sha twagiye. Ngo nakurekura bombe ngo turi ku rwego rumwe ko bro. Nje nari ngo yinde kure. Ntago nakore kure. Nuko najyanga na ndirimbo wakoze. Oya nari bi. Wonde ko oya na telefone njye ukiri ndirimbo zigera ku 10 hangazi narenga ni 10 zinari. Waririmbye. Oya nje nago ndirimba njyewe man the producer. Wabyinyemo. Nje ni producer maniga. Nje nago oya oya ariko oya biroroshye oya oya. Muhi biroroshye. Natubwira izo ndirimbo 10 zizwi yakoze indirimbo zari 10 nakoze nawe nakoze shakisha mu mutwe ndagasa urumva hari ninde urumva
Jibuga n'abahanze ariko bayo kugira abantu. Aryoshye Brazil. Urumva? Hari kuki mudafata ya Brazil? Urumva? Hakaba indirimbo urumva ya Kevin ingi bitango. Ah, no kizina d'acheri. Je chekare ko gaba magambo, je kore kurevo yawe. Indirimbo ya Kevin yibagiwe. Oya reka ngubaze. Vuga indirimbo iraza. Oya cyo kikambwira nyine ntare kure, ntago ni kurevo yawe man, nuko jumbora ngo ndi kigurye ngiye. Ibaze indirimbo ya Kevin utazi. Benzo reka nkubaze indirimbo kugiza yusore audio na video uzimi imbaraga yo gutwara kuruzingana ndabize ibyo bira ibintu by'ibigurube nk'ibikaza kuzana amagambo maze kimu cyambere kibabaza kumusane baze ikiga twese gukora warambiye ngo ushaka gukora indirimbo ku munsi umwe igetirangira ndibaza iyo ndirimbo Benzo nawe tufashe ibyo bigaragaza ubuhanga umuntu akoze umunsi umwe uyihiye kare ibyo bigaragaza ubuhanga none se akamubaze ikabitana na menu mucere oya reka nari soso ya magambo njya kuvuga ngo cyane na Philippe n'ingenzi yitwaye ntagaro wabwingiye ngo mbivuge yaragoshutse oye ntago ncutse aho umuntu uyu nguyu reka nkwereke bitaramenya iki ngiki urumva uyu muntu uri kubona hanga urumva hari binakubwira urumva ari nyina hari yakubwira ibintu bitewe nuko urumva oba aragutereranya nyina kana guhuriza reka nkubwire agana guhuriza niba mbwira nyina babo niga iyo umva inzoka zo yirwaka zikiraga mu showbiz aba ni babantu nge bitewe nuko nyine icyo gihe nari nyine platform niga ego nari nyine platform abantu bose baranyimye ibinyamakuru true bazi kuma interview uyu muswe arambwa kujya mu interview man arambwira ngo ngomba kuvuga ukuntu cyane naviri bitarengera hehe muhira bo uyu nguye oya muhira mwana mushaka nzaza rinda hanga wagikoresha ibiganiro uzubwira ngo zivuga ibintu ngo urasetse isekere shumwe ubase isekere Isso aqui. Eu não sei. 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 Eu kandi yarakoraga ari umukozi we nese ne bari umukozi we nge nakoraga konoza ari na ne wari umuntu wiwe oya nawe bizabaze kazi kikukere gihe the choice igira yarabonye mwese umwe wagiye mva mubwire wa muraro the choice ba nge nago nari nyikorana na Philippe ndabyibuka eh none si ubwo uri kumva barese jo ndo wagiye gukora iki eh nagiye mu kiganiro yagutumye nkundi muhanzi warasoye indirimbo wamaye Ya ndirimo ndashaka kugira ngo baririmbere mwana nk'umuvandimwe ngere iki. Ya nabyo babaje babaje kuire ku YouTube Benzo Beat Official. Ko hindutse byageze. Kaje pera note. Byo ni ngo DJ rwa maniga. Ubuka mukanya wimaza gahinda. Ntabwo ndi kwimara gahinda ngo nokutunye mvuga ibintu hateguye. Hakure kuri mu rungiye najanga mu kiganiro cyo gukora makuru ya data. Ibi nagara mu rungo ngiye nkoramo. Ibi niko maze igihugambo cy'ubushajwa nagaraga ngiye gahunda nkoramo. Ngiye nkora mu rungo. Urekuye nkakoreka ibintu by'ukuri. Waramushutse. Waramushutse. Waramushutse muhire. Waramushutse. Ko nari nk'abawe ni gabawe sukoresha babwira bura bugambo ngo urabashuka bazubwenye. Ngiye ntago wancuka 10. Ngiye nabikoze gukora kuri nyine platform. Nuzaza kwimbaza zabimbaza ngiye nzabimusubiza. Akurakiye kufite urwikiye ko rwaje. Noneho nakibitera n'uyu nguyu. Niyo nguyu yanganye noneho ikintu gisigaye. Eh noneho abyumvishe na Benza kuvuye. Yewe. Usuru wa. Ubwo byagenze bite? Nyine banze umve neza mane. Banze umve neza gikora showbiz n'ibindi murabaze. Warabushutse imbabazi? Oh inde undi usaba imbabazi? Akusukuru na rusase mane. Urubuga rwawe mu mutwe ngiye mane. Ngiye gusembaza ngiye mfite ikiba kina. Oya uri gusa imbabazi? Se imbabazi ndese. Yuko atwaye cyane. Kuko se bamborogeje mbasaba imbabazi. Aho gubatwaye kimwe n'aba televiziyo kabaje bakarutwara rwose bakarubaka. Ahubwo ari amafaranga mwari yaracha n'umwazamayeho nanjye nkiriraho. Oya oya muhire nuko igini njejwe amarwa n'ubujajwa. Nta n'ikintu cakumba. Njye n'ujye rushaka kumbwira sinchaka kubyumva. Sinchaka kubyumva. Njyewe na jambo nari to rushaka kuva mu karuka bancha kumva. Urambaza iki? Sindi kuri yo revu urambaza iki mana? Basi ndumva nawe reka ubanza gusubiza. Usubiza iki sari kintu akubaje njye? Njye nakintu akubaje manega. Reka gusobanurira ariko nawe ujye ubanza no. Asobanura iki ngo ariko akubwira iki ngo? Reka nyina yo ngira gushuka reka twumve ibyo ngira gushuka. Reka mubwire. Cyakoza mwana. Reka gusobanurira. Iki?
kubintu bimeze ikintu cyagiye ari cyari kimwe niba afite ikibazo cyane yagize ukaza ubwa kuwa yibye ntabwo ukurikirane bivuga kuri microphone ari ikibazo gihari niba ravuze ko cyane wa Philippe tari we wayibye baboretse ngese mundwa wange nagugeze uvuga ayo magambo cyane iki kiganiro cyanyu mwakoze ndashaka kuza ku kirere urumva cy'ubugorye cyanyu nangi narakibonye ndababara fo ari nge wari bashyizeho kamera ndavuga cyadaza ku kireba cyadaza ku kireba ikintu kimwe cyari gihari ni kimwe nuko message abantu nshaka kuhera bagezeho bakavuga atari ko cyaragiyungukiye cyarasaze kandi babajya bonu uri gisaze Umva se nyine kandi binonye wo bisanye Jimmy, you can give me of the jam bang. I'm going to go to the house. Kandi bivuga atari karuwakera. Ndabizi ndabivuga ntagara ko nkwanga muhi. Ubunoza uburirebo bwabaga buri mu bujinga mu muhera Jason promoter. Gazamani ma. Abantu bose eh? Ngicyo giye mani nari umuhige. None se njya nkubeye. Nari umuhige. Warasyagaga. Unushaka kwivuga ugushaka none narasyaze narasyaze nari gitara. Akirukanga imihanda. Urumva? Namutarukanse imihanda mani. Urumva? Wowe ahubwo bamara uri uko cyakoze. Ugiye mishuti na kamaro. Urumva? Barabani gara mu kuko nyine life zanyu zijya gusa sibyo twe twihirinze kubw'ibyiza mana ubaze ngiye nagiye kumva mwana kwanza nawe urushuti ya kamara ngiye kumva mbara vuze ngo ngabantu ngo uzare neza ga ndirimbo ngo za kera ngabantu ngo bafataga ngo amafoto ngo y'abastari ngo batazi ukuntu ngo yafashe ngo bakayishyira ngo bakarisa John ngo kujya ngo bajye kubatamaza abashyira hanze ngo ni ngiye uri ani maravyira ati ibyo bintu Iyo ni media nyabakiri gukora. Ya kamara na Kalisa John barabikoze barabikoze. Uko abo baniga umva se. Abo baniga ni babaniga mwajyaga guciringa nyine showbiz yakirage. Mukaba muri kwivugira stream ruganira bacanye record. Subize. Havuge. Kuki utabavuga se ni wowe barangarira za phones. Nine shuti ahubwo nagashaka kubavuga. Shanje umunyamakuru. Ugora nabo gisabo cyawe ujye ukigenda. Umva se umunyamakuru wandaburije kiragiye. Ntabwo ubu ngubu twaganira nta n'ikintu nari nubwo nari nakicarana nawe. Nese bavuga yuko Benzo yakubise Philippe ingumi. No man usukuna abantu basaze. Ibyo bintu maze kwimbazo kabiri kandi nakwemye amakoro. Yewe reka gwe. Ni wirukanye undi. Ubyo ngiye ngo ni nk'umuntu Philippe tagurukanye beza tamugira ati sasa amenye. Ukubera kagumi gato yamukubise. Ahita atakimubona n'amaguru. Atagisigana ngo gufora bwawe ntari. Ese beza arakubeshya. Barambeshye ibyo nkuru nande izomba. Iregura gira ubwira abantu kuri. No reka ngo usetse none n'ikindi kibazo. Ibyo bintu byanarambabaje. Njya muri the choice. No babu nawe yambajije indi nkuru. Ntazi. Ngo nuza ngo ngari sudi ngo baramamage ngo ngira ngo mama w'umuhanzi Benzo yapfuye ngo wow ngo byaje cyane ko bam ni babo wabimbajije baburwe ntagate mana wari sudi ariko muri kuvuga nawe ntagara umuziranenge umuntu nzaza mu murere muzabyumva oyo zahijyamo ari sudi ntagara umuntu mwiza mwe muvuga ngo arangako ngahamagabanya ngahanze ngari kwa college tv winde kurere mwiza mani mu kiganiro cyanjye wa murara ariko se niba amakosa Oya nyine niba ushaka kugira ngo ufate umuntu mugire umuntu mwiza imbere y'abantu urumva wewe ndiye navuze inde njewe ikibogo se mfite ni iki ngiye ko ukifite ni namarira ahubwo mana wewe byebeze ukije kimbaza cy'umuniga abantu bose bakoranye ibiryo amafuti arababerekera akabashyira kuri akigira nk'ari abantu beza nakize mwigize mukora nkorabura akantu uzajya gushyira tatuwaje y'amarira wenda uvuga ngo wararize yenda yakumiyo yanze oya ngiye ntabwo ngomba gushyira tatuwaje ahubwo ngiye uravuga ngo urumva ushaka gukina indwara yirata maniga icyo kintu yakubwira ngiye ntago uzantara depression nk'iyo mwateye abandi baniga
Indese. Inde kuri kuvuga ngo niyo twatayabaye bari. Eh, ubwo ubwo ari kuvuga murabazi, ibyo kuvuga mu. Yabaye. Nese bigano mukorwa ibikorwa ntago mu. Wowe reka mubwire. Wowe nukira depression. Ntacyo wase byo. Ngiye reka miteche ni makakaje tuzuganya amagambo. Ko mwabonye neza ishobiz mu maravuga mu Nyarwanda ngo yobakise neza mwobatsanga. Ko yagocane yagarutse mwigeze mukora ikiganiro na kimwe ari kivuga ko yagarutse. Cheese. Bimuvuga neza. Ngewe. Ariko ngene narabivuze naravuze nicara ko yagiye. Urumva kubidahari. Mu byitegura neza neza ko arabanze barimo aramwirukankana. Kandi na Philip tuyungore marakuragungana bari mu kizuru. None kuki ushaka kumushinja icyaha kandi mwagikoranye? Ngenge abanyamagambo ahubwo mwe mugane showbiz. Oya nayo kugishinja abantu ibyaha kandi utagize ute? Ikibazo cyo no murara abafite amakuru y'ibihuha. Makuru y'ibihuha. Urwego rwa nyine ruhagaragaye. Makuru y'ibihuha. Amakuru y'ibihuha. Sha nk'ibyo biboro niba warakoze interview ya mbere ukavuga nk'ibyo bintu cyane bakaba bayigaruye. Oya dore dore ibintu navuga nase. Nabyo ni muhire. Nabyo ni muhire. Nabyo ni nje. Nabyo ni muhire. Wabinganije ibyo bintu? Eh niba waragushaka. Nende ndamusoba. Nende ndamusobanurije. Nende ndamusoba. Kandi usiga ushaka kuvuga abo wangaye navuze byose biba mana. Ibi nakubwira ngo byose biba. Ibiki? Uzagenda ikigana koze kwa Slim Jesus uzagiye kukirenga. Yavuze ngo iki? Ngiye ubwanje narivugiye ngo ico no yego kuba yavuyeho. Abantu mu muravuga ngo yayikuye mu kubushake bwiwe. Murimo murabeshya. Ico no mwayitwaye ubwanje. Ejo bundi kuri muriro. Ndekuri miro nkavuga ngo impamvu yego batamubonye mwabonye kuri bitkirana nese hari impamvu irimo ari ahantu impamvu mwagiye kubona haje indi story ivuga ikintu ndene ugize kwa kintu hari yavuga kwa kintu ngo bwiza bamukuyemo hari cyase bora kuvuga ku rode nari bamukuyemo hari ahantu ni same story cyo bita ngo kwakura umuntu abyiga mugenzi we akamukura mata mushi kindi kintu akokoresha amafaranga ariko ibyo bintu kuva kera byahoze muri show business na hantu bwo kandi ari umwanzo ari kuri kibazo niki ikintu kibazo niki ngiki nk'umunyamakuru nkawe utumikira rubanda kuki udafata microphone ngo uvuge ibyo bintu ukaza widarapa uvuga ngo narasaze ngo ibintu uvuga ntagara ukuri wowe reka nkubwire wose mwiza wa reka nkubwire kantu kamwe kandi mu ijambo ry'itonya rimwe twa tuna kandi se benze kuki abashaka kugurisha ubwenge kandi na nguyu umvase andusha ubwenge none se ko burusha kugurisha andusha ubwenge na rwo ngo nyine nge narasebye umvase banzu nyumva ariko ikibazo cyawe uje ubanza wumve reka benza guhanure banza wumva reka benza guhanure reka benza guhanure nakwivumbura gore iki ubanza nyumva ibyo biri kuba nubwana reka benza guhanure umvase banza wumve reka benza guhanure kunyumva cyangwa uri kwiyumva bimeze bite mana baravuga ngo karuta kandi karakamira yego ibyo bintu by'ijambo rw'umuntu mukuru karuta kandi karakamira eh karakamira nyine kiragiye kiragira karakamira hama hamwe bakomere rero ndese wamira nyine ndirimbo yawe ikuza na hama kamwe bazimire ndese wayimira ndese wayimira ndese wayimira mana twe tumwe cyo bita game changer ngiye ndo ndavuga ibintu mana kugira ngo ibintu bihinduke mana sumva ibase nawe wakoze umuseka kanya wakoze umukina kera mana benzo urumva uracyafite wamo oya oya wibyo urumva bro vuga ngo yawe game changer sibyo reka nkubwire sibyo nabya game changer kuko bereko ishyamba riri muri no muziki sibyo aba bantu nago abahindurana nago abahindurana kashyamba bako wowe niyo wowe ni wowe kora ibyawe wowe mbwira abantu ngo bakoye ngiye cyo ndikubwira sibyo kora ibyawe ariko washya abantu ngo bakomeze mu kizuru cyo gukora icyo byo bintu oya nese ukubwira abantu ngo bakore sibyo ukora kuri muziki yego cyangwa ukora n'ibindi ukora imiziki cyose uzakora imiziki ugeze aho yaguye akoze indirimbo urumva agakora indirimbo ebyiri arya nebye na rubuma agatayisora imisigahe agatabwa igihembo uzakora umene nkaho benze hera icyo gihe cyose yari ari makanga na cumi na gatatu na cumi na gatatu sibyo uherekera gikora imiziki n'isaha abantu baraza muri game bahita baguhindurira aka kanya babona n'amafaranga arimo akora business showbiz ya nyayo bakora ibyo ari amafaranga wowe noneho sibyo ukomeze ubwira abantu ngo bakore bantu ngewe babwize ukuri muri kureba ibiganiro ngewe sindi mu kizuru cyanjye kubwira abantu ngo mukore ura ni umugisha iyo upfukamye bagu akumani njye na awadi mfite mana abasenzi bari na inyimi selagisi awadi bro utatuma nzura biriya biboro bya kirage nakoze mana umva se nakoze selagisi awadi bafataga abantu batanu babu barayimuhereza ari wenyine muri kategori cya wenyine urumva none nanjye none cya gihe iriya myaka ndi wa peke mana ngiyeho kubera rya shyamba byose ryaberaga kuri iki ku isango sitari kwa ba mike karangwa nande wundi
bane ba Philip na ba Risudi bose urumva se oya pita oya pita na umva wazibyo wowe nkabanza kukubwira wa mukiga umva se pita kubera ko yamanajingaga we nago yari kujya muri abantu bari nyimisha wa sibyo yego niyo mvuga we nari kumushyira bro nagiye kujya uzishyamba ryarimo wowe nagiye kujya bahita bakuraho n'ikiciro ikiciro cy'abana bahise bari ikiciro cy'abana kandi babo ngo kubera kuri wenyine kandi babo we bari bayimwa yari wenyine Hako wabona gukuza nundi cyo giye umwana wabo. Oya kandi se baramfataga nk'umwana. Ari mu kicuro kimwe na bababu n'abanuza. Lili Joel arashaje. Hako bavugaga ko shaha wewe ngo urakanyabwenye ngo urakamaye bo bukabi cyane. Nge ariko njewe nge sha man bro njewe karitse nakureye murago nari kuzana biramitete nze kuririmba turatuno twabara abapete man. Uyu munsi jinga bari hehe? Liringabo Ndirengaba ungaba abakibaga basigango ngo akuba imodoka ngo akora mu kinamba simbize simbize gusa ariko ninjuru twavuganye liringabo sinzi araka interview nakoze ndamubwira ati liringabo ari gukora hano kuri stade nene njuru amwe ngo naramuraburisha ndamubwira ati man impamvu ngenda ngagushotora wowe kubera kuri inshuti yanjye ndagira ngo uzuvuge abantu barakubuze cyakora nange namutume yanga kuza ngo nakina vugira urumva se ndagira ati ubu ngubu uvuga abantu liringabo akahita bavanga neringabo sibyo uvuga liringabo abantu kumva neringabo ndagira ati umurara naze mana zavuge ba cyaya nyacyari nzobe nabonye akiri nzobe yabaye muremure yego acyambara nk'aba hip hop artist kabisa bakera kwitimba yewe na abafunze mu abafunze nge namwenda namwarishya mbwati se bro twase tuzakura ikiganiro ngo bro ngo nago naza ro kuri kamera Onagira umfite cyo kubwira abanyarwanda niko yambiye none se naga afite umunwa yamwe se abantu ko bakene kumenya wenda nibyo uhugiyemo wera niyo ndi azaje kuvuga basi byo namuvuza wera vuze ngo naca afite yaza katuvira no bitatumwa magara azaza ahita kuri na interview ubwo arabyumva ngiye ariko namubaje namubwira se wazaje abantu ko banagukumbuye aramukanye ngo baramukumbuye ngiye narekane barize muhere se umunyamakuru mwiza nazi n'umuhamagara kaza kagere ntanga akabwira abanyarwanda ibitekerezo afite n'ukuntu abyumva uramufasha iki nyuma yaho nyuma yaho se kubera ese uzi ikintu cyamuvanye muri show bizundi ku iki gihe nisa ariko rero amakuru avuga yuko umuntu witwa Liringabo yabanje kujya kwiga muri za Uganda yajya kwiga za Uganda akaza kujya mu tuntu tw'udutsiko tw'abantu nyine biganaga nyine aho bagatangira kwifatira iby'ibikoresho agakubita inaha nese sa makuru se nge bora twabyoreza eh nge bora tubyore rwose ko are abari vie privé y'umuntu eh nago bagomba kumwinjira cyane yako urumbajije nkubwira samari ibyo ngewe ngize ute urumbajije impamvu urumva kuki utibaza impamvu yavuye gusa abantu Liringabo ameze neza ari ikiza ruko ameze neza eh ari good abari kwihigira nyine ibintu bya shobiza yabayesa nko bakwepa sibyo yego akwihigira erega erega arabizi mwana Benzo nyine nuko badacaye ngo tubijemo yariko yumvise ko ndapeneteye se ngo uzi impamvu se nge nago ndi umuntu waza keretse wenda ndi kumwe na nyirayo ngo nze mvuge vi privé y'umuntu mane vi privé y'umuntu iragoye sibyo ngabo shaba mwita ngabo ngabo wati Richard ese papa yasomos korera biye none se ibyo bintu nyine nibumva ko nyine biba byarabaye ako ngiye reka ngiye ariko ngiye mbaye ngo yagasamata ngiye Benzo sibyo Benzo ari mu bantu bazi ibintu nareka mbibubaza bisobanura ngaha man ngira abana b'abahanzi bafite ikintu bapfana n'abantu b'abastar muri showbiz ngaha urebe neza ko atari igihuri cy'abahanzi bose ubonanga muri showbiz ngira abana b'abahanzi abahanzi bariho bari mu maratuzika cyase n'ababanje uretse usanga bose bafite amashami mu nyine ni abantu bafite icyo bamara muri showbiz za nganyarwanda barari benshi barari benshi ufite showbiz ukora wahereye kwa Shemi uyu ni uwejo wivuga uri kumbwira ngo nona oya ok nushakiyemo n'aboruzi bari barimo hari ese duhereye kwa bababu bo Paterson hari umuntu utari umuzi Paterson ariyo mpamvu hazagamo n'akantu bakangira ngo tengende uw'imihima kuri ariko nkavuga ati ngomba kumenyekana ngomba kuba ndimo aho hantu bambaye DKs mana wabonaga kiriya gihe nambaraga DKs hari seseme nabaga mfite ahago meze neza ariko witurije yiturije nyina ikintu kibabaza mani urumva bakanakugurira bakanakugura fanta ukanga kwinywa sha ngo warakuze abantu abaniga bose bagiye bakora ku binyamakuru bameze nk'abandika kuko inkuru nayo yakoze yagiye gukora ku binyamakuru ikintu cyabayemo kimwe ahangaha bagiye babona akazi gakomeye urumva bagera ndacezo kugira ngo kuri ku binyamakuru byiza binabahemba neza ariko yasariye kuri YouTube indese
Are you? Kujese nago bahemba nigese n'igihemba igi igihe se cyareta winzara udashaka kuzaromira pfundite ndazo kwirukura ya pfundite n'abora beshe ngira umva se ibyo tubyihorere byababarara none reka mubwire man YouTube irahemba uyo murara yeye muraranza abantu yaratunze kandi nabo barayigize bo muri showbiz beshe cyane wagiraga arafite rofere suri yavuga uri kuvuga iya filme mbaya sibyo Warutunze nusa bahati ase biregure ntago namutunga n'eso natunga so wari boss wabo zyo babahembaga wa murara ngiye kubivuga gatse so wari boss wabo so babahemba bahati makacha waje di so kameraga kamaro wa producer wimu mu yagisenye urumva tutavuze babakobwa banda bakinaga mo hari mani bro Ndaze mire kankubaza. Wahutunze ba. Kugira ngo we nabatimaka cha urumva. Ekise. Nyine kugenda bivuze. Kugira ngo we nabatimaka cha moto gicano waka byagenze. Ntago mbize barashkwanye. Bahura bagaseka bakigira ngo ntakiri cyo kandi ngiye mbizi neza ko hafi yo kugirabana nigana. Oya se kandi. Aya na. Ndaze kankubaza mire kankubaza. Oya. Utunye mvuga ibyo bintu ngiye ntago ari nyemana hejeje twa twa turi n'abantu. Bale ko ndabwi. Nge bahati nakintu mfana nawe, namuri nakintu mfana nawe. Ariko abana n'abantu n'umuntu n'ubwo bya ndo kugenda n'umuntu mu mutumvikana. Ikintu nawe kabisa. Reka muza kubikata. Reka ngubaze. Igyuma mwakirishaga mbaya series, urumva? Ibiki? Ibyuma mwakirishaga mbaya series, igyuma mwakina ari mbaya series. Umutsi hagire igi haburagamo bikenye. Haburagamo. Mu bibura babibibye. Babitwibye. Eh rese dako oya ashaze konza mu miliyonje yiwanga kandi dore nga ari ku byo bintu reka ncece oya dako kuda yego oya bivuka bivuka chamaze mwe bivuka uyu muniga aroba tubwire nababyibye oya nago ntako ifungira mu nze ko noza yarafite studio bari bafite mu home studio oya ijyo ngiye tubire ko ibyo bintu gihe nago ntako njye kugira ko ibyo bintu kandi birabyuma bya audio nago byakoraga mbaye byakoraga umuziki wode iyo mujye mureka izo story urumva zabo baniga barazi se bundi ugeze ugera kuri tele yambaye arahaze ko ari kuvuga ibintu gihe oya reka ngiye kubwire yeye reka amagambo sibyo reka umuniga kaya amagambo sibyo yewe ngiye ngiye ibintu mbiretseho ntago chaka ngo ngiye umurara iyo mwe yadafite inkuru yadafite na ngo ngiye ngiye ibintu ngo katere ko ngiye oya ukora tanya kunde uyu muniga oya rese tenye ndoro yewe ejo serera ryara ni sasa uzonja kumi kiganiro uzonja kumi kiganiro eh biragoye Wowe urazana stock yakishijizamo hagati ibyuma. Ndese byaribwe tubara kudashutinga. Ndese biri hemba. Ariko yababwiye kandi depression. Ndese twaye shooting. Ndese mwaje shooting. Kuri channel iyi. Uri kuri channel iyi? Channel se yabuze channel. Ako cyanye vuga n'umuntu. Urajya channel ya muhire. Ndese channel ni channel. Yo babi. Ako wa nago bize. Anga kuri Ese woni yacaho muhi dashaka kuzana magambo tumaje kuvuga na boss icyo yacaho reba cyane aya maji samasezerano ngunda icyo ibiganiro bye cyaho ni mizi samasezerano ngomba ni ngo tanye kuzavya maji oya uri kugira ushaka kujya mu mpana hano yo yega hari ase aya bakuru bawe nge twashuti nari ariko harakana umusaza yavuze yavuze ati ngewe ujya gukira indwara rayirata umusaza arwaye depression ibyo ibora biri kumutera ibyo byose ari kuvuga mumenye ko yararembye yararwaye ni depression ni giza kujya ari ko ifite urumba ni buri kubona ko mfite depression so bivuze se nge navuze ngo navuze ngo ushaka indwara yarayirata nese depression nge ndwara warwaye ni iyi ntabwo iyi ndwara depression oya indwara ni ndwara nge mva ngikubwiye indwara nge ni ndwara ni iyi ega sigana cyuba cyane yogosha umusatsi ibintu Iyo usanze amakuru abantu kuyabwira ntibayakunde bakurwasha depresi usa bavuze bakarwasha depresi ejo uzanamara ushyireho urupara ndi kuvuga ngo ibintu byose wenda kujya batagufata nabi bamenye ko ari depresi yabiguteye yego nibyo muhere yereka ngwize ukuri iki kiganiro ku rudiko benza rakuvuye nibyo muhere yagushutse mvase nibyo muhere yagushutse wavuze ko nagushutse njye mu nabwo nibyo muhere yagushutse bamenye ko bitewe na depresi ugaka uvuga ibintu kandi ari muhire mwiye ko ni cyose wakoze naragushutse ngo ngwize ukuri sibyo yewe urumva
kugenda ikavuga ngo narwaye depression ngo nkababare ngo nsebe ngo mbe nk'abandi bantu nge ntacyo mfite cyo kugomba oya kuza ku munsi wa mbere oya naragutuka ndabona umuchance oya ngera ko nkwereke umugisha wagushyiramo ibyo bintu ushaka kugira ukire mu mujyo w'uko ngiyewe ndi muri ya clique y'abaniga basebye batanga amakuru ataranyayo bafite depression ibyo bahuye bahura nabyo bagatuma bababara wende reka mbikubwire ako sakantu koro nako gakomeye cyane kubyo nge nabivuga uzi bingeraho nabyo turuzwe turuzwe cyane abanyarwanda reka nchimishe abantu banje rwaye depression Sibyo cyane cyane urishimye se ubwemeye cyane akibazo urakinyemeje nyine ntari byo mbabwirira niwe byivugiye nge ni rwaye depression ari kubishaka oya ariko n'akantu toto mwere navuga akabantu bazi cyane ndavuga nge sinyambwira n'abafana kubiye ko nta n'umufaranje nkunda nibuze ko nkunda uri umufana wanje singukunda urumva umva kubwira umva kubwira ndakubwira umva kubwira umva kubwira urumva mwere nge sindi gukina nawe eh abantu kuvuga ngiye baravuga ngo barankurikira ngo bankurikire bankurikira mu mariki manega urankurikira wa muntu wawe soza wa muntu wawe nansisha ah uri ase oya ako nukuri ku mana nansira waraka nansira ko numufana wawe araka ni umufana wawe nawe inde numufana wawe nawe nansira ko ndera mushushi namufana ugire eh nese nansira nansi ngiye ntago ari umufana wanje nansi nikavukira ubwiwe nawe eh wahehe kavukira kitu kiri kano kabuli kavukire we inyamirango kavukeze ngo mukomenye nuko kivuga nansi nyine nuko nzi ko nge nansi urumva ahari hose abanyikivuriza ibyiza arenga mifuriza ibyiza ubwo se uzabinyifuriza yewe rewe yego uzabinyifuriza zamuka mfura erega ndago amfata umva kugerari oza muri uko azamuri imiro kose muhira umva kubwira mwega muri babo nyamakuru mushaka kugira ngo ubone bone nkuru umuntu yavuze nabi cyavuzwe neza ibyo ntago mu myite yo gubera mugenda gute urumva Tariki nejo bonde bamfura wowe nawe eh natse genda musuje iyi iyi gomana nikavuga kureba bamaye barapininga mu suza na banyamurenge eh shano kuri ku mana akomereka tujye tugaruka ku bintu abafana ugera oya ngiye ntago ngera abafana ngi ngira abantu bemera ibyo mbabwira ariko ntago mageza abafana iyo abakunzi iyo umuntu ni nk'umuryango ngiye bafata nk'umuryango ntago mfata nk'ara ubwo nabakunzi uri siko wari umufana wanje singukunda bikubwire nahangame subiremo sinabivuze nasaza singukunda nibuze kuri umufana wanje ugomba kubanza ukamenya yuko ngiyewe ntago ndi umustar uri iki ngende umuntu uri regular people sanswe ngende ntari ngende ni umenye icyo nacyuri oya ushaka kuntu kase nari bishyiremo yihugurutse waryemera ariko ibyo ngiye kubwira ntari n'ese nyine ubwo n'umuzo mu rusangwe nyine ubwo ntari bi ushaka kunshinyisha mu bwezi kuri niba turi kuvuga ibintu tujye tujya ahantu dukiro pause ehe aba bantu kuvuga abanyamurenge bari n'abantu bafite amateka akomeye bafite ibintu bahuye nabyo njyewe oya ashatse ko bivugaho ngeje ubona bikomoje ndakubwira ngo niyo bari mu byishimo byabo ngende kuri kote yabo kuko ngiye numva indirimbo nyinshi imvura iracyagwa muri ya mihana izuba bo zera n'indirimbo zo gukorera umudirectinga gute numva nawe korera mbere bisaza oya kuri mbari bisaze tanya kwipanga kazi se nese bezo ushaka kubwire kumbwire urumva urakora producer afasha umuhanzi ubwira ati kubeta kano kamerode iyo merode wayo kubita oya arya arya wa muntu wagira ngo no kubita mede wowe wowe ndamurabure wowe nushaka gukora indirimbo dukora indirimbo uzaza tujye muri studio dukora na rise nunanenga turi muri studio yanarebe umva nunanenga sibyo nunanenga uzanenge turi ya ikibazo si studio kwingana cyangwa iki gisohokamo rero no kwinjiramo ni ikibazo mana zore telefone ngiye gukina indirimbo anga nari na makacha yagiye mu kwinjira mu biramunanira sigara hanze makacha yo kubera inguru bebe ni bisaze so bivuze ndabivuze nyine Oya ngiye muyumva nkubwire sibyo mvuga sha fata ama makacha kunangana rebe no kunangana mana ibi ntago ngiye nkuri kigano ngiye ndabihakanye ibintu fata microphone oya ariko tuba tuvuga ibintu bihari sibwo baba ngiye kwisuriza abantu urumva bitewe no kubuza ngiye bari kwishyira ku rwego indi studio ngiye urwego rwa studio ngiye ngiye nakwirwamo nakinjiramo wajyamo eh ese wajya mbese urajya mbere kare kare noya Ni noya muhire nago mbihakana. Studio yanjye ni noya ariko man ibintu bivamo birabyimbye. Birabyimbye shume. Kuko wonje nge by'umuryango nge na nasesera na kwinjira ngamba kamba. Phone yanjye yazimye nge dore ngihangana agabye byo mba ndo kubeshya. Bifate no zicyo. Yazimye. Yazimye. Uya gusanda. Nge ndashaka kumva man nuzo ko. Zana nari zana hano banze rufye benzo. Urumva? Zana yawe. Numva. Zana sonye nge ukindirimba anga. Kuri YouTube se? Eh. Baba kubita strike.
atinye ko bamukegeta bamukegeta nyine ariko waza kumuhereza playlist akaza ibyo nari ahubwo icyo nakubwiraga ni kimwe urumva mbere uko Benzo azabyo kurimba nabi amateka buriya umva se tuzika ase amateka atuma tubaho sibyo hari abantu badatuye mu mateka mani urumva babayo nk'abasazi urumva oye reka njye nibwira abantu njye mfite kumbwira abantu njye ikiganiro kimeze cyose sinsaba nkore ibiganiro by'abasazi ibi ni njye abaje akafata akababwira ngo ngese ufite urubuno runini cyangwa ufite akabuno gatoya ngo yakubiteho kuri njye ntabwo ibyo usanga ukora ntabwo akuzi uzenguruka mu gihugu cyose uyu ni umuntu ukora ndabivuga nyine usaba umuntu waza gukora ibishoboka bya mbere mu gihugu hose se oye utambwira uyu uyu nguyu muhire Johnson reka kuri yige keza yewe oya mwere bari barakoreza kuri ribu sinshaka kuzana nimero ngewe ibyo ngibyo bigumane kumbaza ngo abikora nge se ndamamaza gusa mwe ndavuga ibintu bya bigo gukora urumva niba urushaka kuvuga ngo ugiye kubaho ushaka kunenga amateka abandi bantu mana ntago ndi kuri kote yawe oya ibyo bintu byo bintu sibyo ngiye ngo tunabireke ngewe rero kavukire nge ndashima nkananenga kuko nge ndi umuntu usanzwe ndu mufana muri make rushaka kugitugurika ngende umuntu uciriritse warangaho yaba mungani wa mu akantu kizemo urumva yawe ngo ringo mamashi urumva nge nta oya nge ntago ndi nkoma mashi 10 ngende kavukire ntago ndi nkoma mashi ya chiti yawe reka bose zarara mayo ase kutaye Benzo ka tu je twaje kuzarya ibintu cyo kuvuga ngo urazarura muri oya tugiye gusoza ikiganiro icara twiganirize Benzo reka twane twiganirize Benzo uzongera gatoya taze imbuto ase wakwica twiganiriza Benzo je wa ntago nyine umuvuga se skaye tuzatumuzanya nuko atari urwego rwawe asura amazi kimana